Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be iby'ihindukira rye. Arababwira ati nimubona Yerusalemu ikikijwe n'ingabo muzamenye ku isenywa ryayo ryegereje. Icyo gihe abazaba bari muri Yudeya bazahungire mu misozi, abazaba bari mu mujyi imbere bazabuvemo, n'abazaba bari ku gasozi ntibazawugarukemo, kuko izaba ari iminsi y'igihano maze ibyanditswe byose bizuzuzwe. Hagowe abazaba batwite n'abazaba bonsa muri iyo minsi, kuko hazaba amakuba akomeye mu gihugu n'uburakari bukaze kuri uyu muryango. Bazicishwa ubugi bw'inkota, babajyane bunyago mu mahanga yose, kandi Yerusalemu izaribatwa n'abanyamahanga kugeza ubwo igihe cyagenewe abanyamahanga kizaba kirangiye. Hazaba n'ibimenyetso mu izuba, mu kwezi no mu nyenyeri, naho ku isi amahanga azakuka umutima kubera urusaku rw'inyanja n'imivumba yayo. Abantu bazishwa n'ubwoba, bahagarika imitima bitewe n'amakuba azaba yadutse munsi, kuko ibikomeye byo mu ijuru bizahungabana. Nibwo rero bazabona umwana w'umuntu aje mu bicu afite ububasha n'ikuzo byinshi. Ibyo byose nibitangira kuba, muzubura umutwe mukomere, kuko uburokorwe bwanyu buzaba bwegereje. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Gusoza umwaka wa liturujiya C. Ku cyumweru tuzatangira umwaka mushya wa liturujiya A. Iyo dusoza rero umwaka wa liturujiya, amasomo tuba tuzirikana buri gihe aduha kuzirikana kubishira uwo mwaka wa liturujiya nyine tuba dusoza, akaduha no kuzirikana ku bizahoraho, aribyo abadukangurira kwibandaho kurusha ibizashira. Ni inyigisho ndende, turabyibuka neza mu minsi ishize mu Ivanjili, aho Yesu Kristo yatangiye kwigisha abigishwa be bari bahanze amaso ingoro y'i Yerusalemu, uburyo yubatse neza kandi itatse neza bakayitangarira. Yesu Kristo muri uku kurangamira iyo ngoro agaheraho abigisha ababwira ati ibi byose muri kurangamira bizashira. Nimurangamira ahubwo ibitazashira. Yahereye kuri iyo ngoro y'i Yerusalemu avuga yuko izasenywa, ntihazagire ibuye risigara rigeretse ku rindi, atari yashatse kuvuga yonyine, ahubwo ashatse kuvuga ibishira byose. Yigishaga abigishwa be kudata igihe ku bizashira, ku bizasenyuka ejo, ahubwo bakibanda, bakamarira igihe cyabo ku bitazashira. Imana birumvikana kuko niyo izahoraho, Imana n'ibyayo. None mu Ivanjili y'uyu munsi ageze kuri Yerusalemu yose nk'umujyi, ndetse no mu isomo rya mbere twumvise Babiloni birasa. N'ubundi aya masomo yombi aratwereka nk'icyo ngicyo, ni inyigisho imwe ikomeje ko ibyo dushobora kurangamira ariko bya hano ku isi bifite iherezo. Muri icyo gihe Babiloni ndetse na Yerusalemu, hari n'indi mijyi yari ikomeye igaragaza ubukomere, puissance y'ingoma za hano ku isi, kumva yuko ibyo ngibyo bizasenyuka
kumva ko ibyo ngibyo bizashira ni nk'uko natwe mu gihe cyacu tureba puissance mondiale ibihugu bikomeye impande zose haba kuri arumoma cyangwa se kuri tekinoloji n'ibindi kumva ko ibyo byose bizashira kandi ari byo abantu basa nk'aho barambirijeho cyangwa barangamiye ari byo byempoza uburyo bwo kubaho bidufasha kumenya kudata igihe ku bizashira no kwibanda ku bizahoraho kwibanda ku bizahoraho Yesu Kristo iyi nyigisho arayiduha uyu munsi kuko azi neza uburyo izo nzira tuziyobamo buri wese yisuzumye akareba uko akoresha igihe cye ugasuzuma amasaha y'umunsi wawe uko aba ameze n'ibyo yakoramo wasanga n'ubundi rimwe na rimwe hari igihe kinini tugiharira ibizashira ejo hanyuma ibitazashira ni ukuvuga Imana n'ibyayo ugasanga twabihaye igihe gito gishoboka utunota 40 twa misa utunota dukeya tw'agasengesho ka mu gitondo cyangwa se kandi mugoroba wabara igihe uburyo ukigabanya ugasanga ibitazashira nibyo udaha importance niyo mpamvu Yesu Kristo abatubwira gutya kugira ngo tudakomeza kuyoba tudakomeza gusinzira kuko ibizashira biratuyobya kandi koko tukayoba kuko bifite ubwo bubasha bwo kuduhugenza kuduhuza hanyuma ibitazashira bikaducika cyangwa se tukabiburira igihe hari ikintu gikomeye ibi ngibi mu ivanjiri Yesu Kristo ahanura isenywa rya Yeruzalemu hashize imyaka igera kuri 40 biraba kuko Yeruzalemu yasenywe bwa nyuma mu mwaka wa 70 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo ibi Yesu Kristo yari yarabivuze hashize imyaka 40 iki Imana ivuze byanga bikunda kiraba Kristo Yesu akuzwe byanga bikunda kiraba kuko Imana ntabwo ivuga ubusa Imana ntabwo ivuga yikinira Imana iratuburira nk'uko aba babyumvaga wenda bagasa nk'aho batabona iherezo ariko Yesu Kristo yabivuze kugira ngo bisubireho tubihuje n'ibyo twumvise mu isomo rya mbere isenywa rya Babiloni kubera yuko abantu bayo ari inkozi z'ibibi kubera yuko banze kwisubiraho Yesu Kristo yahanuye isenywa rya Yeruzalemu kuko rijyana no kutisubiraho kw'abantu bayo kw'abaturage bayo buri gihe ahari ikibi aho ikibi cyaritse haba hagiye gukurikiraho buri gihe ibyago ahantu haritse ikibi n'ikibi cyatwaritsemo buri gihe gikurikirwa n'ibyago kuko buri ikibi kigiramo igihano ndetse n'icyiza kikigiramo igihembo iyo rero duhembereye ikibi byanga bikunda tuba turimo guhamagara ibyago Yesu Kristo rero yahanuye isenywa rya Yeruzalemu ashaka kubwira abayituye ati nisubireho kugira ngo mubashe kurokoka icyago kigiye nako cyari kuzaterwa n'imigenzereze mibi yanyu bityo rero ijambo ry'Imana ntabwo twagakwiye kurigira ibiraho ngaho niba tubonye impuruza y'ijambo ry'Imana itubwiriza kwisubiraho itubwiriza kwikosora ntitukabigira ibiraho kubera yuko ijambo ry'Imana byanga bikunda bishyirwa mu bikorwa icyo Imana ivuze byanga bikunda kiraba
ahandi Yesu Kristo avuga ati nkuko ijambo rye nkuko imvura imanuka mu ijuru ikagwa ku isi ntisubireyo itabobeje ubutaka n'imyaka ikora icyayizanye niko n'ijambo ry'Imana ridashobora kuza ngo risubireyo ritarangije icyarizanye bityo rero Yesu Kristo uhanura ibyago kandi abihanurira abagomba kubyumva bakisubiraho ariko ntibabikore bikazaba ndetse mu myaka mike kuko imyaka 40 Yesu Kristo avuze ibintu bigahita biba ntabwo ari imyaka myinshi ubwo rero natwe twumva yuko tugomba buri gihe gutega amatwi ijambo ry'Imana kandi tukemera rikatuganisha ku mukiro kugira ngo tuburirwe hanyuma twange guhinduka kandi mu ijambo ry'Imana impuruza yo kwisubiraho ihoraho buri munsi ni umunsi wo kwisubiraho buri munsi ni umunsi wo kureka inzira mbi hanyuma tukagororoka tukagana inzira nziza ibyo ngibyo bihoraho Yesu Kristo ati nimwubure amaso kuko ubucungurwe bwanyu bwegereje niyo twaba turi mu kibi turi mu nzira mbi turi mu byago turemera dushaka impamvu dushaka uburyo bwo kwisubiraho ariko no mu byago no mu rugamba dukomeze kurangamira umukiro kuko Kristo umucunguzi wacu nta turi kure arifuza yuko turangamira ubucungurwe bwacu buri gihe buba bwegereje bityo rero bavandimwe mu mpera z'umwaka wa liturujiya twisuzume turebe niba uyu mwaka wa liturujiya dushoje koko twarabashije kwera imbuto cyangwa se niba twararumbye kugira ngo umwaka wa liturujiya mushyashya tujye gutangira ku cyumweru noneho duharanira kwera imbuto zijyana no gushyira mu bikorwa icy'Imana ishaka gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana kumva inkuruza y'ijambo ry'Imana kuko icyo Imana ivuze kiraba tubisabirane muri iki gitambo cy'Ukaristiya nyagasani Yesu nabane namwe.